Muri iki gitaramo rero nagira ngo mbanze ngushimire muri byose. Twaje tugeze ku marembo batubonye bavana umwugariro, hanyuma batuvuna ikobe tugera mu byicaro aha turi. Rwose turagushimira ubwuzu, tukagushimira urugwiro, uruganda ndetse n'urugunga dusanze muri muryango, ndetse n'ineza iganje mwatwakiranye. Nagira ngo ngewe abo turi kumwe twazanye babanze bakushimire, bagukomere amashyi. Uyu Shumbusho uhagarariye umuryango wa Ruzibiza nk'uko abivuze ni umusaza mwiza. Ikindi muziho ni umutaramyi, ariko buriya mureba ni n'umurezi. Ni umurezi, mwarimu ngo akunda kubaza icyo azi, yakubwiye ngo rimwe guteranya rimwe ni kabiri, aba abizi akakubwira ngo rimwe guteranya rimwe. Rero no muri iki gitaramo muraza kumva abishyizemo, hari ibyo abaza azi n'igisubizo cyabyo. Ntabyo ndi bukubaze, humura. Ushaka kukibaza umwana hariya. Mu gitaramo burya habamo guhiga, hakabamo gutebya, hakabamo gutegana, hakabamo no kugabana. Ibyo ngibyo rwose ibibazo bya mwarimu cyane. Icyo ngicyo rwose ntugire impungenge, turi kumwe rwose, ntugire impungenge. Hanyuma rero muri iki gitaramo na rinkizi n'ingingo zikigize, harimo ingingo yo gushima Imana, iyo ngiyo niyo nkuru tubasanzemo. Natwe rero twagira ngo dufatikanye namwe muri iki gitaramo. Ntabwo naza mu gitaramo ntafite intwererano. Uku tubona nk'uko wabivuze duhuje icyoko, tugahuza amazire, duhuje umuco. Niyo mpamvu ntaza kuva naturutse mu kandi karere, ni Ubwanacyambwe bw'Uburasirazuba. Nkaba rero ndi muturutse mu mudugudu w'Abadahigwa ba Nyakagezi. Aho ngaho mu Badahigwa niho twesereza imihigo, niho duhigira. Uyu munsi rero umuryango wa Hategekimana baje bampaye bongeye kugira icyizere ndagaruka. Turashimira Imana cyane. Aka gace dutuyemo k'Ubwanacyambwe gafite amateka nk'uko wabivuze, ariko uriya mugabo rwose akunda kunezeza cyane, yiswe izina ryiza. Aka gace kuva kera kagize abami beza nk'uko bakomeje bituciramo, akaba abami bari baganje aha bayoboye iyi mpugo bari abami b'imbuto, akaba n'abami b'amatungo. Muri uwo mugisha badusigiye harimo gutunga no gutunganirwa, tugira imbuto z'uburyo butandukanye, tugatunga, tukagira amashyo, tukagira n'imikumbi. Muri iyi minsi rero twagize umugisha tugira ikirere cyiza, kandi ikirere cy'iwacu nk'icy'iwawe cyo muri kimwe. Turahinga tureza. Ubu ngubu iwacu Nyakagezi uhageze ibinyamafufu biratuga ubutaka, ibinyamisogwe nabyo twarasaruye, turahura, turahungira, turahunika. Ndetse uku tubona uko dutoshye dukeye, dufite ishimwe ko twakiriye amahundo y'uburyo butandukanye. Ubu ni umuhondo w'isuka. Dufite amahundo yaba ay'ubusetura turayafite, aya Nyundo, aya Gikore, aya Mwamikazi. Hanyuma uru Uru rugendo maze kurumenya rero twarabese turagugura tuvanamo inono nziza, ariko gutegura urwo rugendo ntegura ibitariro bibiri, shakamo aho nzatara inkangaza nziza idakanga bizera, ariko nza gushaka nza kugira igitariro cy'uruyama rw'abana bato n'abagore b'amatoya. None nagira ngo rero muri iki gitaramo cyiza sabe umuhereza twazanye anyegere yegereza sha uyu nguyu uje usanga urabona ko ari umukobwa urehemure mwiza, ntabwo reka shaka komeze, reka yigendere wamugurishije, yigendere nta kibazo, genda uruhuke shaka wamugurishije. Nagira ngo rero uze ariya masunzu meza none azazana uruhara nk'uru. Oya ntabwo ari umwikorezi, dufite abikorezi mwabonye ko kora zaje zireba imbere. Reka mpaguruke wasasiye cyane. Ngiyi intwererano rero ntabwo ariko se bira ntabwo gutwera urusha gutunga kuri umutware nka wundi. Yego kabuza nkomoka irukiryi nkabanza gukomoka irukiryi, kabuza imigisha Imana yaduhaye ndakunda byumva, ikaduha intoki z'ingaga, ikaduha imivure y'indoha, ikaduha intango rutumye iyo usaba kwakira ndatwereye. Uwo muco ntabwo ugize iwacu akira na kare harya ntabajyaga ubutwari nko kurazireba inyuma rwose ngo mugeze imbere. Ariko Umwami Yesu twakurikiye yavuze ijambo rikomeye, baba afite tuzongererwa, kuzongererwa mu muhe amashyi twongere rwose nzijye muri Kagondo. Hanyuma rero reka nari ngikomeje, reka mukuru wanjye musabe atume abanyakigega bagende bagura igitereko, bagura igitereko. Uwagira ngo igitaramo cyacu kitaza kugwa isari, reka nyihete, reka nyihete, sinakubwiye se ko bafite tuzongere, reka nyihete. Tebuka igiye ari imwe bayita ko ari itubya. Zendera n'uwo mutobe w'ababyeyi hano shaka aba kufite inyungu, ariko na kera na karerega ntabwo ntangenda n'umwe. Reka rwose ntabwo nakwitubya udashangira gitari uriya ariko kanyagitari kera, ariko ubwo ugira na kiniga amazi, ariko umese ashize nkuko umushumba yagize amaraso ya Yesu yamugezeho, ndabona asa arimo kuduhezaho, yitwa Nyiramigisha. Uraho nyakugira inka, reka mugire inama rero, ubutaha jya utengata ntugatware ku mutwe cyangwa ushake umusaza wajya yikorera, dore wakuvunishije mu kanya uraza kugira uruhara rw'imizigo. Ubundi uruhara tugira n'urw'ubwenge ruturuka imbere ruturuka inyuma. Rero uyu musaza umwumvire gashumbusha ubigenzure. Yego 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 yego, urakoze kandi bakira. Garuka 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 bambi, garuka ugabane, ntabwo wajya burashumbusha mutawutakabanye, ntukagenda utyo. Yego tugira ibyo dutanga, ugubwe neza. Ngiyi rero kandi ugeze hafi ya so ntabwo abana ushobora iyi ni iy'ababyeyi. Yego iriya ni intwererano, iyi ni iy'ababyeyi. Nayo ntabwo naje nikoreye imwe, nazanye nyinshi, izo ni intwererano. Reka nyegereze gutegeka ko urabona ko n'iwacu zihari, ariko zirahari ndabizi. Ngira ngo mubyeyi shumbusha nyemerera birasa musabira amashyi kubera ko arimo gutura akazi. Oya uyu musabira amashyi ni umutwara kwiya amashyi. Yego ndibayamu ariko nawe iwacu yego. Mubyeyi birasa ukiri hano, ayo mashyi nari nsabye ngo bagukomere nayo uko urimo gutura ukazita amazina. Uravuze ngo ziri utanze n'intwererano, zibaye intwererano mu muco, ariko iyo ushaka wari.